ndabyuka ndasenga kuko bijya bivugwa yuko ako ntabwo bifite ibimenyetso neza ariko njya mbyizerera iyo bigeze saa sita z'ijoro tuva mu munsi umwe tujya mu wundi bivuga ko aribwo imyuka mibi iri kuzamuka abamarayika nabo bari kumanuka bari kurwana ni iki n'imyuka mibi imyuka mibi ishaka kutwatakira muri iryo joro noneho abamarayika nabo bakaza bayirwanyiriza muri iryo joro noneho twebwe tukabyuka duhimbaza Uwiteka ko yaturinze ngo zaburi ndirimba si ya Dawidi zaburi ndirimba si ya bene Asafu nimba mutima. Uyu munsi rero ndi kumwe n'abatumirwa babiri nk'uko mubibona. Uyu munsi nabazaniye bimwe mu bibazo abantu benshi mukunda kwibaza ariko ntimubonere ibisubizo. Uyu munsi ndagira ngo nabo mbibabaze bumve ko byibuze hari aho muhurira. Bagiye gutangira batwibwira ngo duhere hano kabakiriye bakoze urode y'uko babizi n'ubundi basanzwe bazi kabisa nsanzwe bakumenyereye wowe nayo nitwa Priyera kampere kwa Priyera mbaza wowe iyo bavuze ngo cyangwa se iyo bavuze Bibiliya wowe uyumva ute utagendeye ku bandi bavuze ngo Bibiliya wumva ari ikintu Bibiliya iyo bavuze Bibiliya njye numva ari igitabo gitagatifu n'igitabo gitagatifu. Wowe uburyo Bibiliya nk'uko bivuze ngo ni igitabo gitagatifu, wowe ukwawe iyo uri gusoma Bibiliya ni irihe jambo wigeze usomamo rikomeye cyangwa se rikasa nk'irikugora kurisobanukirwa cyangwa nta gusoma Bibiliya? ndayisoma kabisa ni muri Matayo. Wamfasha ukambwira abahanzi batanu wumva basa baririmba gospel ku rwego rw'isi cyangwa se baririmba gospel nubwo byaba mu Rwanda ariko abahanzi batanu baririmba gospel kabisa. Nawe agufashe nta kibazo nimba hari abo yibuka. baririmba gospel abantu batanu kabisa b'abahanzi wumva baririmbye indirimbo zihambaye. Vestina and Dorcas. Abo turafata nka hari umwe. Bara ni abantu banjye ndabakunda cyane aho bari hose babyumve baromodo banjye bakiraho N'ingabo buraririmba indirimbo z'Imana. Israel Mbonye Israel Mbonye ubwo ni kabiri. Niyo Bosco na Niyo Bosco kabisa. Ubwo ni batatu. Okay. Wavuze n'umwe kabisa nyuma ya kandi wamwe mumufashe ndetse urumva namufashije. Ntabwo wamufashije. Hari n'undi mumeri ujya uririmba gospel. Uriya waririmbye iriya ndirimbo bitaza buri. Sinzi neza nyine uko bamwita abantu bamuzi baratubwira muri comment. Oya ndashaka nge abuza amazina. Okay, ngiye kandirimbeho gatoya and then noneho abafana bazatubwira muri comment uko bamwita aririmbana n'umugabo we. Ntacyo katuririmbireho agatoya cyane noneho ariko ntago turamubara kubera ko ntago uvuze izina sibyo ako barimvugira barari kuvugira ariko umubare n'ubundi uraguma ari wa wundi. azaririmba ngo zaburi ndirimba si ya Dawidi zaburi ndirimba si ya bene Asafu
nimba mutima iyo ndirimbo iranyura cyane ariko ntabwo uzi nyirayo. aya ndamuzi ahubwo nuko biba byiza. Okay, n'ubundi baracyari bangahe? Ubwo ntacyo batatu tubare batatu mbimunyi twagiye. Nawe wamubuze neza Nahebye kabisa. neza ntabwo mwarenze. Menya ubwenge bwayo. ntabwo umuntu yavangamo neza gusa ariko nyine Ujya izimana. Oya izimana. Icyo cyagoranye nshaka ikindi. Okay, ntabwo nabigoye. Oya ndashaka umuntu umwe kuko barahari benshi bari mu ndirimbo z'Imana mu Rwanda hanze hano hose. Barahari benshi cyane. ndayamanitse nkunda kuzumva cyane. Okay, nawe nuwamanitse. Ntabwo nkunda kuzumva pe. Okay. Nuwe murongo uzi mu mutwe wo muri Bibiliya? Nimba utibuka aho uri ntacyo wuvuga. uwo muri Bibiliya iyo ari yo yose Nta kibazo. Bibiliya ari yo yose. nyine Yezu yahaye imbuto abantu ingeri nyine zitandukanye. Aha agenda atera imbuto ahantu mu gishanga, mu rutare n'ahandi, and then izindi zose yagiye atera zirera nyine kubera ko zari zikomeye. Urwo yateye mu rutare ruruma. Mbese ni nk'ako gace uzi muri Bibiliya. Weho nuwe murongo wo muri Bibiliya wumva wibuka? Nawe urahari nuko ariko ni ryari uheruka gusoma Bibiliya? Haciyemo igihe kirekire. Ubu ni ukuvuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane zose nta murongo n'umwe wumva wibuka. Umwana wayo w'ikinege kugira umwizera atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Iyo nari nyizi. Cyakora kabisa. Ntacyo, dukomeze ikibazo cya nyuma dusa nk'abagana ku musozo. Ni hehe hantu wumva cyangwa se ni izihe saha wumva wasabana n'Imana ku bwawe uri nko gusenga uvuga ati izi saha cyangwa se igihe iki n'iki iyo ndi gusenga nyine numva ari bwo nyine ndi kumva ndi gufashwa cyane cyangwa se ndi gusabana n'Imana cyane kurushaho? Ni izihe saha nyine uvuga ati ni saa 9 ni saa 10 uyu munsi uyu n'uyu ni ryari? mu gitondo byose saa moya ngiye ku kazi. Njye niko mbyumva, abandi ntabwo mbiwe nimba ariko babyumva. wowe ni ryari? Njyewe numva ari nka saa 8 z'ijoro. Saa 8 z'ijoro? Kubera iki saa 8? Kubera iki uhisemo ijoro? Nijoro njyewe nibwo mba numva ntuje nyine cyane, kandi nanone nkunda kwicura cyane nimugoroba akenshi. Mbyuka ngasenga kuko bijya bivugwa yuko ako ntabwo bifite ibimenyetso neza ariko njya mbyizera. Iyo bigeze saa 6 z'ijoro tuva mu munsi umwe tujya mu wundi, tuvuga ko aribwo imyuka mibi iri kuzamuka, abamarayika nabo bari kumanuka bari kurwana. Bari kurwana n'iki? N'imyuka mibi?
imyuka mibi ishaka kutwatakira muri iryo joro noneho abamarayika nabo bakaza bayirwaniriza muri iryo joro noneho twebwe tukabyuka duhimbaza Uwiteka ko yaturinze. Reka mbashimire cyane kubw'uyu munsi n'iki kiganiro, ngo abatarakoze sub rero gende mukore subscribe, share na comment, naho ubutaha. Ciao.